Turabaramukije inshuti bakunzi ba Patches TV, tugeze muri wa mwanya dusubiza kimwe mu bibazo mwa mwatubajije. Ikibazo cy'uyu munsi twatoranyije icya Ivan Kamana uvuga ko umuryango we uba I Lusaka muri Zambia. Ati Padri papa aherutse kwitaba Imana kandi yari azinutswe iby'Imana. Ese ubwo we n'izindi nshuti zanjye z'abatemera Imana bizabagendekera gute koko nyuma y'urupfu? Ivan, ndagushimiye cyane kuri iki kibazo cyawe kitoroshye, ariko nanone mbanza kwihanganisha kubura umubyeyi wawe kandi ukunda nawe akagukunda, nubwo ibyerekeye ukwemera kwa Kiliziya cyangwa se ukwemera Imana atabikozwaga cyane. Ndetse ndagushimira kuko ufite igishyika, ufite ishyaka rijyanye n'abawe kimwe n'inshuti zawe, kuko ibyo ubajije ubundi bireba umukiro w'abatemera Imana cyangwa se icyo Imana iteganyiriza abatayemera n'abayihakanye. Ni ikibazo rero gikomeye kandi kitoroshye. Mbere na mbere nakwibutsa ko Imana ikunda abantu bose. Imana yaremye muntu ishaka kumuha umukiro, ndetse ikunda yaba abayemera yaba n'abayihakana. Birumvikana ko na papa wawe yamukunze kandi ikinamukundana n'ubu ngubu nyuma y'urupfu rwe. Yewe ni byiza ko muri iyo ntangiriro mu gutangira kwibutsa urukundo rw'Imana ku bantu bose, wibuka ko urukundo rwa Nyagasani Yesu Kristu rwagezaho iyo mana itwitangira muri we, kandi Yesu Kristu yaje gucungura abantu bose harimo nabo ngabo tuvuga ko bahakana Imana. Uwo mukira ariko ntabwo Imana ishobora kuwuduha by'agahato. Iwuduha tubigizemo uruhare, iwuduha dutoranyije kwakira iyo mpano ikomeye, ndetse tukibutsa ko ntawe ushobora kubitsindagirwa. Byanabaye amahire kuko ikibazo cyawe wacyohereje kuri Saint Valentin, wibuka ko nyine ari umunsi wahabwaga impano cyangwa se ukanatanga n'impano. Uwo munsi rero warayibonye cyangwa se umaze kubibona kenshi mu myaka yawe itari myinshi ko iyo mpano iba ishobora kwakirwa cyangwa se ntiyakirwe. N'umukiro rero ni impano twakira cyangwa se ntituyakire, kuko Imana yubaha ubwigenge bwacu. Ibyo ngibyo rero bigagufasha kwibuka ka karirimbo k'abakristu ngo sagahato uhinduza abantu kukwemera, ahubwo n'urukundo rwawe Yesu rubareshya bakaza. Urukundo rw'Imana rukomeza kutureshya muri ubwo bwigenge bwacu kugira ngo tugende tubisanga, tugende twakira umukiro ituzanira. Icya kabiri rero nuko gatigisimu ya Kiliziya Gatolika, noneho ndajya hejuru hirya y'ikibazo wanabajije kugira ngo cyose cyumve tugitazura. Icya kabiri nuko gatigisimu ya Kiliziya Gatolika isobanura ibyerekeye abatazi Imana ndetse na Yesu umucunguzi w'abantu bose, kuko igihe batazi Imana bitaturutse ku bushake bwabo, ku bwende bwabo, atari bo bidaturutse ku makosa yabo, icyo gihe baronka umukiro w'Imana ku buryo bwuzuye, kuko umutima nama wabo wabwiriza gukora icyiza no kwirinda ikibi. Burya umutima nama wacu tubwiriza kwirinda ikibi ndetse no gukora icyiza. Yewe Kiliziya ikagira umwihariko mu kugira ngo mu kurera uwo mutima nama, kugira ngo umutima nama w'abantu, umutima nama wacu urusheho guhitamo icyiza wanga ikibi. Urumva ko harimo n'ikibazo cy'ubujiji. Ubujiji mu byerekeye Imana. Mbivuze mu zindimi, ikintu gikomeye cyane wakumva muri igisubizo ni icyo bita refus intellectuel, itari refus personnel de Dieu, cyangwa kwanga Imana kubera ikibazo cy'ubumenyi dufite kuri yo cyangwa se ibyo twayibwiweho, ariko no kuyanga tubihisemo, kuko kujya mu muriro w'iteka ndetse no kwakira no kwinjira mu bwami bw'ijuru biraho ngaho. Igihe rero wavuga ngo
kuko atari twebwe duhitamo cyangwa se tuvuga uko Imana ibona umuntu wayanze kuko abihisemo. Icyo gihe tugomba kumva ko umuntu we igihe yanze Imana ku bushake bwe ku bwende bwe, icyo gihe aba yitandukanyije nayo, ariko ashobora no kubigira kubera ubumenyi bukeya agifite. Ibyo ngibyo rero birakomeye. Yewe no mu cyaha niko bimeze. Ni cyaha ubundi tugikora tubizi neza kandi tubishaka, knowingly and willingly, le voulant et le sachant. Igihe rero umuntu abikoze abizi neza kandi abishaka, nibwo yakwitandukanya n'Imana. Icyakora ngo igihe tuvuga n'abamarayika twarabyibutsaga ko tudafite ubumenyi bwose, ubumenyi buhagije kugira ngo nibyo byemezo bibe bivuye koko kugushaka k'umuntu, kugushaka kuzuye ndetse n'ubumenyi bwuzuye. Abayanga rero gutyo ndavuga babihisemo ntabwo ari benshi, ahubwo harimo na bwa bujiji, bityo Kiliziya igahora ishaka gutsinda ubwo bujiji. Ibi ndetse bituma duhabwa umukoro yo kugira ngo twihutire gukora ubutumwa bwo kogeza inkuru nziza, bwo kogeza na Nyagasani Yesu Kristo, bwo kogeza urukundo rw'Imana n'impuhwe zayo, kuko uko dushoboye kose dukwiye kugenda turuhora abarohamye n'abakiri mu mwijima ubutamenya Imana. Birumvikana ko birangira ahubwo bije mu ruhande rwacu. Icyo twe twakora kugira ngo umuntu yakirwe urukundo rw'Imana. Ni byiza rero kugirira igishyika icyerekezo nyakuri cyacu n'icy'abacu, cyane cyane ko bitubabaza iyo hari abaha urw'amenyo iby'Imana kubera ubumenyi bukeya. Twibuke ko n'imiryango yacu cyangwa se ingo zacu zigomba kuba imidugudu y'ubuzima bwa Gikristo mu isi y'abatemera. Abantu bakaza bahasanga kugira ngo bimere nko umuntu ugeze mu butayu akabona ahantu hari oasis, ahantu hari amazi makeya n'ubuzima, maze akahajya. Ingo zacu n'ubuzima bw'abakristo bigomba kumera nk'izo za oasis ziri mu butayu, kugira ngo abantu babone begere aho hantu hari ubuzima, kandi ni koko ubutumwa bwacu burakomeye. Tugomba rero gushishikarira no kumva ko ari ingenzi cyane kandi bwihutirwa. Ndetse Yesu Kristo ubwe yigishije ibyerekeye urubanza rwo ku munsi w'imperuka, azagira ati, ibyo mwagiriye umwe muri abo bavandimwe banjye baciye bugufi nijye mwabaga mubigiriye. Matayo umutwe wa 25 umurongo wa 40. Soje nibutsa ko Bikira Mariya w'ishusho ya Kiliziya mu bihe by'imperuka akomeza kukurema agatima ukamwiyambaza muri icyo gihe wibaza byinshi ku rupfu rwa papa wawe. Nyuma y'urwo rupfu rero Nyagasani aragukomeza, Nyagasani arakomeza kugaragaza impuhwe ze, kandi uwo Bikira Mariya naduhe gushishikazwa n'umukiro wacu n'uwabacu. Nsabye ko muri iki gisubizo bagusubirizaho icyerekeye icya wa musaza wa Saint-Michel wabazaga impamvu Bikira Mariya uri mu ijuru ahinduranya isura, ndetse niba wa wundi wasutswe hanze Yesu Kristo yavugaga igihe atari afite umwambaro w'ubukwe yaba atararenganye. Ndabashimiye mwese, nawe utaha.